w'u Rwanda atugezeho rino jambo dutangira ibihembo ku bana. Murakoze cyane nyakubahwa Sheikh, ngewe ndafata iminota itarenze 5 kubera ko imbere ya nyakubahwa mufti wungirije w'u Rwanda nagira ngo mbaze nshimire ababyeyi batako kandi mbashimire bivanye ku mutima uruhare rukomeye cyane bagira mu gudufasha n'ibi byose nibo babikoze. Ubwinshi rero bw'abayisilamu nizo nyungu z'ubuyisilamu, ntabwo twaza tumeze gutya tungana gutya ngo tubareke gusa mutaduhaye amafaranga y'ibi byose bavuze. Hari ikintu kijya kimbabaza cyane, imyaka hafi 30 nibo yamakwe, hari igihe haza umucuranzi mwiza ugezweho bakamuha amafaranga mbanya rero abari menshi, haza umuntu uzi kubyina ibi ngibi akabyinisha n'umutwe bakamuha amafaranga. Mu babyeyi umuntu uzi gutaka no kuvuga neza ibyo bita gutunza bakamuha amafaranga. Twe twababwira ati muduha amafaranga y'abana, ayo mafaranga ntaboneke, ariko alhamdulillah yesi ndaka amafaranga ngo nyagu isi yahaguruka n'ikaramu baduha amafaranga hano kusinziriye byuka ngwino hano. Babyeyi rero turi abantu hano twabaze dusanga ari 230, ndashaka 200 gusa, umwe niyo yama 5 kandi murayafite turaziranye, numve 5 bigeze kuri 200 iri shuri rizamuke, tubone birote, tubone uniforme. Hari abana b'imfubyi badafite uniforme, ni bandi bazayaba isi yakamurikira hano sha uri hehe ari kusinziriye we nawe azamurusha nawe reka mbere hano. Ariko kandi mumbwire 5 wenda tubyandike na nimero du telefone, bampaye iminota 5 masura va muri telefone, turashaka amafaranga igira hano, turashaka amafaranga abana bacu bazaba andika masudi 5 Alhaji kwa heshima yako, Alhaji Muhammad nga kwa heshima yako na harabana hano bakeneye uniforme angahe yaje 5 Imana igumugisha mali gumisha abana bawe ukuntu basoma Qur'an, Imana izagumugisha. Nkunda gushyigikira Qur'an cyane, Haji rero bandikiye 5 aba ni ababyeyi ndabazi. Tujye kwa Sheikh Mustafa udufasha cyane muri gihe, ntabwo Mustafa ataduha amafaranga n'ubu shaka kwandika vuba kwe ngwino kwa Mustafa. Abana muri cyo gusakuza mwashaka indikaye n'ikarabaho kwe bamaye iminota 5 ya kubaha mufite arashaka kuvuga kandi ashaka kuba turangije. Twaje mu babyeyi hano Madi harimo kwirukanka nawe sinzi ubujya ariko nangahira guma makisabu 5 Mwenyezi Mungu akongerere amafaranga mujye muyatanga musoma n'idua. Umwana wanje uri hano Imana imuhumugisha, umwana uri hajya amenye gusoma Qur'an. Amen. Kwiruka genda buhoro hano, genda buhoro wiruka kujya. Mwenyezi Mungu amufashe, utanze wese ajya soma idua. Aba ntabwo baratangira akazi, alhamdulillah wese utanga wese asoma idua. Ndashaka kubara 200 nibura, abantu bageze kuri 200 mwe babanishana fisabilina. Ariko ko nta wandi ko nta umbwira ngo nyandika 20 nyandika 10 wenda uzatange n'ejo bundi, hari ikibazo gihari. Haje ati mumbwire mutingi ntanze 10 ntanze 20 ntanze 50. Abafite telefone mwandike nimero 0788 51 92 abatayaza 0788 51 92 izo nimero za Haji Hatibu, izo ni nimero zanjye. Amafaranga mu mpaye mitajya tangaza. Umukobwa wanjye bamwita Batamuriza Johani. Abanyeshuri hano badafite uniforme, abanyeshuri badafite uniforme baze bamurebe. Aradoda
aradoda abadodera uniforme y'umukobwa wanjye bamwita Batamuriza Johani, umwana mwiza cyane. Abanyeshuri barazana ibitambaro se cyangwa barazana ibitambaro cyangwa ngo azabibashakira umwana wati bagomba kugira imana. Amafaranga baguha ariko Allah turamusaba yuko yakwakirira utari wandika iyo sadaka Johari yatanze yo kwambika abana badafite uniform hano. 0788 bazamuhishura muri ndumiro wa Jahannam. 0788 51 92 93. Abayisilamu kazi nk'uko Haji Yatimba bivuze, mu by'ukuri iri shuri aba barimu bigisha Qur'ani dukeneye n'umushahara, nabo bakeneye umushahara. Umwarimu wigisha Qur'ani dukeneye kumuha amafaranga, dukeneye nk'umushahara w'ibihumbi 200 buri kwezi. Ayo mafaranga rero kugira ngo tuyabone nuko dutanga umusanzu wo gufasha rino shuri inshallah utaha tugiteze imbere, ajya dufasha cyane neza. Uyu mugabo ajya dufasha cyane, yashyizemo hano utarashyiramo hano Imana ibongere abandi baba amafaranga na buri munsi. Karibu washyizemo ntabwo wabura wowe. 0788519293 ngiye gusoza bampaye iminota 5. Abandi ndavuga nimero urashyira kuri nimero hajya ati si sawa. 0788 wagera mu rugo nimero zandike, nugera mu rugo ukabona akantu kohereza. Alhamdulillah, Imana ikongere aho kuko Imana izakuba inshuro nyinshi. Allahumma amen. Nta mafaranga ngo Allah atakara cyangwa ngo abure. Numva abantu ukuntu basoma Qur'an. Sheikh nashoje natanze na nimero ngabandi turi kumwe hano bakurese bajya baba amafaranga, ni benshi baba amafaranga. Yego, kandi iki gikorwa kirimo kirakurikirwa n'abavandimwe bari hanze y'igihugu, hari n'abandi bari hanze tutari kumwe nabo ariko barimo baragikurikira live kuri channel ya Rwanda TV. Umuvandimwe Sheikh umuvandimwe Haji Rubangisa Suleiman, nabo turabasaba yuko nabo bagira uruhare mu guteza imbere ishuri rya Qur'an, bagatanga isondaka zabo inshallah. Muratuzi nibo muratureba live ajya kuri Voice of Africa, nawe birimo biracaho Sheikh. Voice of Africa birimo biragira ngo namwe mwumva Voice of Africa, ngo namwe dukeneye inkunga zanyu n'umusanzu wanyu kugira ngo dushyigikire aba bana iri shuri rya Masjid Taqwa. Murumva yuko dukeneye umushahara byibura 200 buri kwezi duhemba abarimu, nitwe tugomba kuyatanga. Azava rero azava mu mitungo yacu inshallah utaha. Nanjye nemeye isadaka y'ababyeyi banje mama na papa, buri wese buri kwezi zaza mutangira 10,000 muri 2020 inshallah. Aho bajyanye Imana isadaka nanjye y'ababyeyi na nyakubahwa Visi Mufti w'u Rwanda nawe aduhaye 10,000. Jewe yangaya ni mu gihe cy'umwaka inshallah utaha, amezi 12 ntangira isadaka ababyeyi banje, ubwo buri wese 120 n'ibihumbi 240 inshallah buri kwezi. Aba nazashoboza zayitangira ababyeyi banje bi'idhnillahi ta'ala, baze abana bamenye uburyo bwo gusoma Qur'an neza. Munyemerere rero twakire nyakubahwa Visi Mufti w'u Rwanda wungirije atugezeho ijambo yaduteguriye kuri uyu munsi, tugana no ku musozo kubera yuko salati duhuri igiye kugera mu kanya inshallah. Abana mureke gusakuza, duceceke twumve ijambo ry'umushyitsi mukuru nyakubahwa Mufti w'u Rwanda wungirije Sheikh Swaleh Nshimiyimana. Mu byubahiro bye reka tumuhe ijambo. Alhaji ntiyavuga ahagaze cyangwa hariya nta kibazo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا على هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Reka dushimire Allah subhanahu wa ta'ala we watugiriye ubuntu akaduha amahirwe nk'aya ngaya yo guteranira mu ngoro ye tumusingiza ndetse tunamukeneyeho inkunga yo kudufasha muri ubu buzima bwo kuri iyi si n'ejo ku munsi w'imperuka. Tumushimira Allah subhanahu wa ta'ala watuyoboye mu nzira y'idini ya Isilamu, akaba ari nayo nema ihambaye cyane Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye muri ubu buzima. Tumushimire Allah kubw'inema ze n'ubushake bwe n'ingabire ze waduhaye kuba uyu munsi twabyutse duhumeka umwuka w'abazima, mu gihe tubizi neza yuko abaraye iri joro ari bazima siko bose babyutse bahumeka umwuka w'abazima. Ibyo rero ntabwo byabaye ku bushake bwacu, ahubwo byabaye kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Twebwe rero tugihumeka uwo mwuka w'abazima, turasabwa kuwukoresha neza, tuwukoresha mu bishimisha Allah subhanahu wa ta'ala, bityo tukabasha kwizigamira hano kuri iyi si n'ejo ku munsi w'imperuka. Dusabire intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amahoro n'umugisha gusakareho umuryango we n'abandi bose bamufashije guharanira iyi dini. Natwe twese dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ngo dushyire mu mubare w'abayobotse iyi dini, kandi tumusabe Allah ngo azaduhe kuvamo roho zacu tugishikamye muri iri dini. Allahumma amin. Bavandimwe Bayisilamu, Bayisilamukazi, barimu ba Qur'ani, bashehe, bana bacu, ndagira ngo mbabwire yuko mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda nishimiye kubana namwe muri iki gikorwa cyiza mwateguye, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko uwagize uruhare wese mu gutegura iki gikorwa natwe twese hamwe twakitabiriye, dusabe Allah subhanahu wa ta'ala iki gikorwa akidushyirire ku munzani w'ibyiza byacu ku munsi w'imperuka inshallah. Mu mwanya nk'uyu nguyu ntabwo ndi buvuge amagambo menshi kubera ko amenshi yavuzwe. Icyo ngira ngo mvuge njyewe, ndagira ngo ijambo ryanjye rigaburire mu gushimira by'umwihariko. Hari n'ibyo ndi busabe. Ntangira nshimira, ndagira ngo nshimire ababyeyi by'umwihariko mwese muturiye uyu musigiti kandi mukaba mwarashoboye kohereza abana banyu kwiga Qur'ani kuri uyu musigiti. Batubwiye yuko hano bigisha abana 98 niba ntibeshye, ariko nk'uko byavuzwe sinibaza yuko uyu musigiti waba uturiwe n'ababyeyi bari munsi y'ijana, ababyeyi b'Abayisilamu. Nagaketse ko abana bakagombye kuba barenze uwo mubare wa 98 twabwiwe, bitewe n'uko n'Abayisilamu baturiye aha ngaha basarira kuri uyu musigiti, ndibaza yuko barenze uwo mubare. Reka rero nshimire wowe mubyeyi uturiye uyu musigiti washoboye kuzana umwana wawe kwiga Qur'ani aha ngaha.
impamvu mushimira ni uko urimo kwiteganyiriza. muri Qur'an ntagatifu Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa, ngo nimushake impamba, ariko impamba nziza twabahitiramo ni ugutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo uzatinya Allah subhanahu wa ta'ala udasobanukiwe iri dini. Ntabwo uzatinya Allah subhanahu wa ta'ala udasobanukiwe Qur'an. Rero uzabasha gutinya Allah subhanahu wa ta'ala n'uzaba yarashoboye gusobanukirwa ubutumwa bwiza twazaniwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawe awuhawe n'Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Ubwo butumwa nta handi tubusanga, ubwibanze tubusanga muri Qur'ani ntagatifu. Babyeyi rero tubashimire kuri ubwo bushake bwo kohereza abana banyu kwiga Qur'ani ahangaha ku musigiti. Ndagira ngo mbabwire yuko murimo mwiteganyiriza ejo hazaza. Abandi nshimira n'abarimu ba Qur'ani. Mu by'ukuri abarimu bigisha abana Qur'ani ni abantu bakomeye cyane, bari bakwiriye guhabwa agaciro kabo. Ariko usanga rimwe na rimwe twebwe nk'ababyeyi ako gaciro k'abo barimu tutakabona. Kandi umuntu kwigishiriza umwana ku bintu bizamugirira akamaro hano kuri iyi si no ku munsi w'imperuka bitagusize nawe mubyeyi, uwo muntu wari ukwiriye kumuha agaciro akwiye. Abarimu ba Qur'ani baravunika, bigisha muri kondisiyo zikomeye, bigisha abana benshi bavunanye, bari mu kigero gitandukanye, ku buryo kubashyira kuri gahunda biba bigoye, bakagira n'uko n'agahimbazamusyi kukabona bigorana. Impamvu bigorana inshuro nyinshi ni uko ababyeyi baba batabihaye agaciro. Byigeze kuvugwa aha ngaha, ni ukubera iki ku mashuri asanzwe y'ikizungu twigishamo abana bacu tugenda dusaba imbabazi iyo turimo gusaba imyanya kugira ngo abana bacu bajye kwiga, minervari yose badushyiriyeho tukayishyura nta mpaka tugiye, ahubwo tugasaba imbabazi. Ariko byagera kuri Qur'ani baba banagushyiriyeho minervari y'ibihumbi 5 cyangwa se 3, bikaba intambara kuyishyura. Ubwo iyo tutishyuye, mu yandi magambo ka gaciro ka Qur'ani tuvuga ntabwo tuba tugakoze, ntabwo tuba duhaye Qur'ani agaciro kayo, nubwo ntacyo wayigura, ariko kari agahimbazamusyi ka mwarimu kari gakwiriye no kuba gasumba utundi duhimbazamusyi dutanga ahantu hose. Niba turi abayisilamu koko nyabo bazi agaciro k'icyo umwana yagiye gukora muri madarasa. Babyeyi rero kagira ngo icyo kintu muzakirebe, ni umukoro mbahaye, muzagisuzume mu nama zanyu mukora. Ababyeyi muzajye mwicara mwibaze, wa mugani ni kubera iki amashuri ya Qur'ani iyo umwana bamutumye ngo nazane 2,000 umubyeyi yanga kugitanga 1,000, 2,000, 3, ariko mu kizungu bamubwira ngo ni 50,000 akaba yajya kuri ideni kugira ngo umwana we yige. Ese ubwo Qur'ani niyo iciriritse cyane tugomba kwigira ubuntu.
icyo kibazo muzakibaza. Ariko ntabwo ari aha ngaha gusa, ni umuco uri mu bayisilamu muri rusange mu duce twose tw'igihugu. Ariko nitubigiramo uruhare twese byari bikwiriye guhinduka. Mwarimu wigisha Korani akaba ari umwarimu ubayeho neza, kubera yuko nawe Korani imuhesheje agaciro. Akaba atari wa mwarimu uza gusaba 5. Niba hari umushahara agenewe 100, 200, 300 nayahawe. Ariko apana kuvuga ngo ni sabilillah. Ntabwo idini ribuza yuko kwiga neza tuzajya tubaha n'abarimu duhesheje icyubahiro. Barimu ndagira ngo mbabwire hamwe no kwihangana, inshallah ibintu byanyu Allah azabishyura. Abana namwe reka tubashimire uburyo mwatwiyeretse. Biragaragara yuko mumaze gutera imbere mu kwigisha Korani no mu gusoma Korani, kandi iki kiratugaragariza ejo hazaza heza h'Ubuyisilamu. Amashuri ya Korani icyo adufasha ni uko adufasha gutegura abana bazaba abayisilamu beza ejo hazaza, bityo tukagira abana bafite indangagaciro za Kisilamu n'indangagaciro za Kinyarwanda zose bazihuje, tukagira u Rwanda rwiza rurimo abana beza batabaswe n'ibiyobyabwenge, abana beza batigize inzererezi. Kubera iki? Kubera ko babonye umwanya wo gusoma Korani, kandi Korani bitewe n'uko ari iy'agaciro, n'abayisoma abayifashe mu mutwe bari bakwiriye kuba ab'agaciro. Babyeyi rero, ntabwo twavuga amagambo yose ngo tuyasoze cyangwa tuyarangize, gusa icyo nshaka kugira ngo ngarukeho gatoya, ngaruke ku iki kibazo cy'abarimu navuze. Ndagira ngo mbabwire yuko ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'Abasilamu mu Rwanda twihaye gahunda yo kugira ibyo dukosora ku bintu byerekeranye n'amashuri ya Korani. Ari nayo mpamvu twabashyiriyeho umuyobozi ushinzwe departema ya Korani mu biro bikuru by'umuryango w'Abasilamu mu Rwanda, Sheikh Ramadan Nahayo, afatanyije na Sheikh Ali. Aba bantu nibo badukurikiranira ibyerekeranye n'amashuri ya Korani mu gihugu hose. Ubu bamaze kuzenguruka uturere 19 baturebera imiterere y'amashuri ya Korani, abarimu babayeho bate, abana bariga, bafite amajuzu se nayo bafite, biga muri kondisiyo zimeze gute, tukamenya n'imibare y'abana bitabira ayo mashuri. Mu turere 19 rero bamaze gusura, basigaje gusura uturere 11, bityo bakatuzanira raporo yuzuye tukamenya situwasiyo y'amashuri ya Korani mu gihugu hose. Icyo ibyo bizadufasha kumenya n'ahandi bakeneye umwarimu, bidufashe kumenya aho twakongera imbaraga, bidufashe no kumenya ngo mbese aha n'aha hari abana koko basoma Korani cyangwa ntabahari, bityo dushake uburyo ahasigaye nyuma twagenda tuhongera imbaraga kugira ngo twubake ejo hazaza heza h'Ubuyisilamu n'Abayisilamu bo mu Rwanda inshallah. Korani rero nk'igitabo twubaha tugomba kugihesha agaciro. Mu byo rero bagira ngo wenda mbasabe bano bayobozi, bitewe n'ikibazo cy'abarimu bigisha Korani, ndagira ngo iki gitekerezo nagitekereje ngeze aha ngaha, mushaka uburyo muzashyiraho ishyirahamwe rihuza abarimu bose bigisha Korani mu Rwanda. Iryo shyirahamwe icyo rizadufasha n'icyo twebwe tuzarifasha ni uburyo bwiza bwo kubabonera hamwe tukamenya ibibazo byabo, noneho no kubatera inkunga bikatworohera, ku buryo no kubakorera ubuvugizi bizaba bitworoheye, nabo bakomeze
umurongo wabo kwigisha abana bishimye, kubera ko niba tubonye abaterankunga, hari abaterankunga tuzajya tuyobora kuri iryo shyirahamwe kugira ngo babe barimo bigisha abana bishimye, kandi n'abafite ibibazo tubamenyere hafi. Ndagira ngo rero icyo kintu muzakirebe mugikore mu buryo bwihuta, ndizera yuko ari ikintu kizadufasha. Muranibuka yuko ari gahunda twashyizeho mu biro bikuru by'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, wenda abayisilamu bamwe bayifiteho amakuru mu buryo wenda butari bwo. Twashyizeho gahunda y'uko umwana ugiye mu marushanwa yo gusoma Qur'ani hanze, hari abana dushakira amarushanwa mu bihugu bitandukanye, za Dubai, za Turukiya, Saudi Arabia, Kuwait, za Kenya, za Tanzania, za Misiri. Twashyizeho gahunda yuko umwana ugiyeyo agatsinda amarushanwa akabona igihembo, icyo gihembo agomba kuza akaduha 35% y'igihembo yabonye. Niba ari amafaranga miliyoni 5, ubwo arazana 35% ayashyire mu isanduku y'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Ayo mafaranga icyatumye tuyashyiraho ni iki? Ni ukugira ngo ayo mafaranga agaruke mu gufasha mu bikorwa bya Qur'ani. Hahandi hari umwarimu ufite ikibazo, tumufashe muri ayo mafaranga. Hahandi habuze umwarimu wa Qur'ani, tumushyireyo dukoresheje iki? Y'amafaranga 35%. Hahandi habuze amajuzu, tuyashyireyo dukoresheje ya 35%. Hari ababyumva, ababyeyi rimwe na rimwe bakabyumva nabi ngo ni amafaranga yo kurya kwa RMC. Ntabwo abantu babyumva nabi, kubera ko abana bajyaga bajya mu marushanwa, umwana yavayo azanye igihembo, yibagiwe mwarimu we wamwigishije, yibagiwe iki, ugasanga umwana yibereye aho ngaho niwe wigize, ukagira ngo yari yigishije. Bituma dutekereza muri ubwo buryo. Hari amakuru wenda mwumvishe nabyo mbivugira, ko Abayisilamu bagira amakuru mu buryo butandukanye, ashobora kuba ariyo cyangwa atariyo. Hari umwana w'umunyacyangugu witwa Bizwinayo Hussein, twamwohereje mu marushanwa Dubai. Nitwe tubohereza kubera ko ni twebwe dushaka aho bajya n'amatike n'uburyo tubikoramo. Nta mwana ugenda yitegeye, procedure zose z'urugendo ni RMC zikora. Aho umwana azajya byose nitwe tubikora, ni natwe tuba twateresa izo gahunda. Umwana aragenda atsinda amarushanwa, abona amafaranga miliyoni zingana 12 z'amanyarwanda. None ageze mu Rwanda, kandi bagenda twarasinyanye nabo amasezerano yanditse. Ageze mu Rwanda, ababyeyi bamurera batari n'ababyeyi be baramwoshya, baramubwira ngo bari abantu 35% ntuzayibahe. N'iyiki? Bati bari abantu ni ibisambo by'abindi Abayisilamu bamenyereye. Umwana koko baramwoshya, arabikora. Kajura yaraye amajoro kuri aeroport amuherekeje no kumwakira, yewe n'amafaranga amwe yo gukoresha za test za COVID agaruka.